Amakuru akomeye cyane areba abakinyi ba Rayon Sports ndetse n'abakinyi ba AP Football Club, ariko muri rusange amakipe yose agera kuri 16 akina shampiyona y'u Rwanda. Ubwo ni ku ruhande rw'abakinyi bose uko bakina mu ma equipe baherereyemo. Ni ikigo gishinzwe gupima ibiyobyabwenge ku bakinyi bose. Ishyano riraguye, ivumbi rigiye gutumuka. Ministeri ya siporo yamaze gutangaza ko bidatinze vuba cyane igiye gufungura ikigo gipima ibiyobyabwenge mu bakinyi, haba urumogi ndetse n'ibindi binyobwa bigiye bitandukanye. Ngira ngo na makuru akomeye cyane, amakuru aremereye cyane. Ngira ngo hari bamwe mu bakinyi bakunda kunywa gose agasembuye. Hari abakinyi benshi cyane tugiye tuzi bakunda kunywa itabi, bamwe na bamwe, wenda si bose, ni bake cyane. Urebye nuko wenda biri kugenda binacika gake gake, ariko ni cyangwa se iki ni ikintu cya gikomeye cyane ku bakinyi, haba kunywa izo nzoga, haba kunywa itabi. Ariko ikigo cyo gose Ministeri yamaze gutangaza ko bagiye kujya bapima abakinyi kuri match. Ubwo n'ibihano nabyo gose birakomeye cyane, ubasanga wowe cyangwa se abakinyi muri rusange basanga waranyweye ibiyobyabwenge cyangwa se urafashe ku biyobyabwenge, haba ibyongera imbaraga, ubwo rumogi, inzoga se, hari ibihano bikomeye cyane biteganyijwe ku bakinyi. Urumva ko nekeza ko ari ikintu kiza cyane, kuko ibi bintu tuba tuvuga cyangwa se ibi bintu ministeri iki kigo kigiye kuba cyafungurwa, nuko icyo wamenya nimba umukunzi wa AP Football Club, nimba umukunzi wa AP Football Club, hari abakinyi benshi cyane barangijwe n'inzoga, barangijwe n'urumogi. Abakinyi benshi wenda abanyamakuru badakunze kugarukaho cyane, ariko hari abakinyi benshi cyane bagiye binjira kuri ibi bintu by'urumogi, ugasanga kariyeri ye irarangiye, ugasanga umukinyi arazimiye. Ariko iki ni ikintu kiza cyane ministeri igiye gukorera abanyarwanda cyangwa se n'abakinyi muri rusange. So rero urumva ko ni ikintu kiza cyane. Hari abakinyi benshi cyane bazahajwe ni ibiyobyabwenge, haba urumogi, haba inzoga zindi z'ubundi bwoko, n'ibindi bintu byinshi cyane. Wenda tutagiye wenda no mu bakobwa, wenda abakinyi bakunze kujya mu bakobwa, ibi ni ibintu bigera kuri bitatu bisa naho byica abakinyi: itabi, inzoga ndetse n'abakobwa. Nibyo bintu ubwo nyine umukinyi akoresha itabi usanga ari ibibazo, akoresha inzoga usanga nabyo ari ibindi bindi, ku bakobwa nabyo n'ibindi bindi. So rero iki kigo kigiye kuza kigira gute, kiratuma abakinyi bagira discipline, kuko hari ibihano bikomeye cyane, hari ibihano bikomeye cyane. Kandi vuba hanga gose muri iyi shampiyona yatangiye cyane, biraza kuba byajya gute, bizaza kuba byajya ahagaragara, kuko ministeri yo yamaze gutangaza ko iki kigo igiye kugifungura. Ari ukumenya ngo ese bazagifungura ryari, ariko ni vuba hangane. Sikireza ko kiba kize kuba kije iki gihe. Ni ikintu kiza cyane ku bakinyi benshi. Hari abakinyi nzagenda ngarukaho cyane bakunze kujya bicwa n'itabi cyangwa se barangijwe n'itabi. benshi barahari, abakinyi bagiye batandukanye, wenda no kumuntu atabagarukaho, ariko bararinywa cyane. Rero bigiye gushira abakinyi kuri discipline. So rero iyo yari update ku ba sportif, ku bakunzi ba AP, ku bakunzi ba Sport. Abakinyi ba AP bazabapima, abakinyi ba Sport bazabapima. Urumva ko bizatuma tumenya amakuru menshi cyane ku bakinyi, tumenye ngo ese nuko ikibazo umuntu yakwibaza, ese ubu ni hari abakinyi bazajya bagira ibanga kweri? Ubu nicyo kintu kigiye gukurikiraho gikomeye cyane. Ugasanga bapimye umukinyi, bagasanga wenda ibyo bwenge arifasha, ariko barenda kubishanze neza bakatubwira uko abakinyi bazajya bapima, nimba ari imbere ya match, nimba bazajya bapimira kuri stade, abantu bahari ku karubanda. Nibyo byatanga umusaruro kurushaho, kuko bashobora gupima umukinyi wenda ahantu hihishe, ugasanga wenda bitewe ko ari umukinyi ukomeye cyangwa se wo muri aya makipe makuru, Police, APR, Rayon Sports, ugasanga wenda ni umwe mu bakinyi bakomeye cyane barabihisha. Ariko ni ikintu kiza rero. So mugiriwe byiza cyane abakunzi ba Rayon Sports n'abakunzi ba AP Football Club, aho mwari muherereye hose. Ni ikigo kigiye kuba cyagira gute, cyafungurwa na Ministeri ya Siporo. Ciao ciao.